Mu karere ka Rubavu hamenyekanye umugabo witwa Frank wajyaga asambanya abana abafashe ku ngufu ariko akabikorera abana b'abahungu, aho uyu mugabo mu by'ukuri yamaze gutabwa muri yombi nyuma yo gusanga yarahohoteye abana benshi cyane bakiri batoya b'abahungu akabasambanya, kandi mu by'ukuri ari ibintu bibi cyane ku rwego rukomeye. Ni umugabo wita Baranyeretse Byiringiro Frank utuye mu mudugudu w'Isangano mu kagari ka Rukoko, ni mu murenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu. Uyu mugabo yafashwe n'abaturage mu gitondo cyo ku itariki 19 nibwo yafashwe n'abaturage nyuma yo gusanga hari abana bagiye batandukanye yakoreye ihohoterwa, abana b'abahungu bari munsi y'imyaka 10-13 gutyo gusubira hasi. Urumva ko yakoze ubugome buteye ubwoba, gusambanya abana b'abahungu birumvikana nyine ni nk'ubutinganyi niko nabyita, ariko nanone ntabwo umuntu yavuga ko ari ibintu byiza, ni amahano, sinzi ukuntu umuntu yabisobanura. Ibintu uyu mugabo yakoze biteye ubwoba cyane, gutinyuka uri umuntu w'umugabo karongora umwana mu kibuno ngo ni ukugira ngo ukunde ushimishe umubiri wawe, ni ibintu mu by'ukuri umuntu atabona ukuntu asobanura. Igikorwa kigayitse kirimo ubunyamaswa, noneho akabikorera abana bakiri batoya, ababyeyi benshi cyane bababaye. Mbese wumve nawe uburyo ki ari ibintu biteye ubwoba, kubona umuntu w'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 35 yifata agasambanya abana. Ni ibintu bibabaje mu by'ukuri ndetse biteye agahinda cyane. Uyu mugabo rero nyuma yo gushinjwa ibikorwa byo guhohotera abana abasambanyije mu kibuno, akaba yamaze gutabwa muri yombi. Amakuru avuga ko abana bagera kuri 5 bari munsi y'imyaka 10 yemera ko yabasambanyaga, akabashuka ndetse akabatera ubwoba bwo kutabivuga, yarangiza akababwira ko nibabivuga azabakubita cyangwa akabica. Icyakora hari n'abandi bivugwa ko yabikoreraga ariko afatwa abo bana bari bagiye ku ishuri. Hanyuma amakuru ahari, amakuru nuko uyu mugabo yamaze gushyikirizwa inzego zibishinzwe, ubugenzacyaha cyangwa se ubushinjacyaha birumvikana, hanyuma kugira ngo akurikiranweho iki cyaha ashinjwa. Wakibaza ngo byamenyekanye gute kugira ngo uyu mugabo afatwe, cyane ko yafashwe n'abaturage bakaba ari bamushyikiriza polisi. Umubyeyi umwe mu gitondo yaragiye gukarabya umwana ngo ajye ku ishuri nk'ibisanzwe, hanyuma yitegereje asanga umwana yikoreyeho bezwe zose, birumvikana ntabivuze mu mvugo yabyo, ubwo muraza guhita mubyumva. Aho kugira ngo umwana yumve ashatse kujya kuri tuwarete ajyeyo, umwana akabyikoreraho bikarangira, usanga no mu myenda ye yambara harimo umwanda. Umubyeyi amubaza ati byagenze gute, kubera iki wananiye kujya kwituma muri tuwarete ahubwo ukabikorera mu myenda? Umwana ati sinzi igihe bizira, simenye uko byaje. Umubyeyi bimwanga mu nda amazi, byagenze gute kugira ngo bigende gutyo, byatangiye gute? Umwana urumva ko uyu mugabo yari yaragiye abatera ubwoba akababwira ko niba bivuga azabica, byatumye abana nabo ubwabo babura uburyo bwo kubivuga kubera ubwoba uyu mugabo yabateraga. Ariko umwana abonye ko mama we yabivumbuye, niko kubohoka arabivuga ati runaka, agira gutya akatubwira ngo tumusange iwe aduhe ibiryo. Twagerayo, ubwo n'ubuhamya abana batangaga nyine bavuga ibyo uyu mugabo yabakoreraga biteye ubwoba cyane. Abana bati twageragayo akaduha ibiryo, yamara kuduha ibiryo agahita akinga urugi, funguza akarukuramo, yarangiza akatubwira ngo
ibyo agiye kudukorera nitubivuga aratwica. Ubwo ni ubuhamya abana batangaga bavuga nyine ubugome uyu mugabo yabakoreraga buteye ubwoba. Hanyuma yarangiza abana bakomeje bavuga bati uyu mugabo yamaraga kuduha ibiryo agahita afata amavuta akayisiga ku gitsina cye, hanyuma akajya ashyiraho n'amacandwe, yarangiza agatangira kuturongora mu kibuno. Twataka cyane tumurya inzara ngo aturekure, akaturekaho gatoya, yarangiza noneho akabikora ku ngufu cyane, anatubwira nabi avuga ko nitubivuga azatwica. Ubu ni ubuhamya abana batanze. Urumva ko mu by'ukuri ibintu uyu mugabo yakoreye aba bana ni ibintu biteye ubwoba. Noneho ikintu kibabaje cyane kurushaho ni ukuntu yabikoreraga abana bakiri batoya. Bamwe mu baturage bamenye aya makuru ndetse na bamwe mu babyeyi b'abo bana bakorewe iryo hohoterwa, wabonaga ko byababaje cyane, kandi mu by'ukuri birumvikana nk'umubyeyi wabyaye umwana akumva ko umwana we yahohotewe mu buryo bumeze gutyo, nta kuntu umubyeyi atababara. Aho basabaga ko uyu mugabo yakurikiranwa iki cyaha yakoze cyo guhohotera aba bana, akagihanirwa by'intangarugero kugira ngo n'undi wese wabitekerezaga abe yabyirinda cyangwa yabireka. Amakuru ahari aravuga ko yabikoreraga abana benshi. Ubwo ababashije kumenyekana bahise ko bajyanwa kwa muganga kugira ngo nyine babashe kwitabwaho, barebe nimba nta ndwara runaka yaba yarabanduje, ndetse babashe no kureba niba nta bundi burwayi runaka bwaziyemo, kubera ko ni ibintu yari yaragize akamenyero uyu mugabo, ni ibintu biteye ubwoba. Bamwe mu baturage bavuze bati ariko umuntu w'umugabo ufite imyaka 30 utinyuka agakora amabi nk'ayo ngayo, bati basi yashaka n'indaya akayishyura, cyangwa se basi akabikora uwo bari mu kigero kimwe, nubwo nabyo bitemewe, nta cyiza cyabyo. Aburi mugore ngo ashimishe uwo mubiri we ashaka gushimisha, ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu bibabaje cyane. Aba bana bahuye n'ihohoterwa umuntu atabona ukuntu asobanura. Urumva abana bafite igikomere bagendanaga nacyo kubera ubwoba yari yarabateye uyu mugabo witwa Baranyeretse Byiringiro Frank. Ubwoba yari yarabateye nibwo bwatumaga badafata icyemezo cyo kubivuga. Bari barabigize ibanga, banga kubimenyesha ababyeyi babo kubera ubwoba nyine yagiye agenda abatera. Uyu mugabo naramuka hamwe n'iki cyaha mu by'ukuri akwiriye kuryozwa ubuzima bw'abana yangije, akwiriye kubihanirwa ku buryo n'undi wese wabitekerezaga abireka. Ibintu birababaje kubona umuntu w'umugabo ananirwa gushaka umugore, cyangwa se ngo anifate atinyuke, ariko gufata umwana w'imyaka 8, 9, 10 ukamusambanya mu kibuno, ibyo bintu murumva uburyo bifite uburemere budasanzwe. Njye natangaye mbonye uyu mugabo ukuntu ari umuntu w'umusore rwose w'ibizigira, umusore ubona w'imbaraga, watekereza ko ari umuntu muzima ariko nta buzima afite. Bamwe mu baturage banavuze bati ahubwo babanze banamujyane kwa muganga nawe bamusuzume barebe ko nta kibazo kiri mento afite cyangwa ikibazo cyo mu mutwe afite. Bati aha arashobora kuba hari ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe afite, kikaba ari cyo cyamuteraga gukora ibyo byose. Gusa bakavuga bati nibasanga nta kibazo cyo mu mutwe yari afite, iki cyaha gihanirwe rwose ku buryo aba bana nabo baravuga bati rwose yaraduhemukiye, ntagende bamuhane. Kandi koko birumvikana gukoresha umwana imibonano, none hari umwana w'umuhungu kamurongora mu kibuno, ni ibintu bibabaje cyane, biteye agahinda, bitari mu muco nyarwanda. Ibintu birababaje cyane. Sinzi nimba uyu musore, nimba ari umusore, nimba ari umugabo, nimba yari afite umugore, nimba yari afite, ntawamenya. Buriya no gutegereza tukamenya ngo bizarangira gute. Akazi gasigaye n'ak'ubugenzacyaha cyangwa se ubushinjacyaha n'ababishinzwe bazakomeza gukurikirana
kugira ngo hamenyekane mu by'ukuri icyateye umugabo gukora aya mahano. Reka mbashimire nsoreze hano, nkomeze mbifuriza ibihe byiza, ariko mu by'ukuri mvuga ngo abantu bareke ibikorwa bibi bidafite mu by'ukuri umumaro, ahubwo nimba umubiri wawe wakunaniye shaka umugore, cyangwa se nk'uko abaturage bayivuga ujye muri izo ndaya, ariko ureke gukorera abana ihohoterwa rimeze rityo. Reka nsoreze hano mvuge ngo Imana ibahe umugisha kandi mukomeze mugubwe neza. Hanyuma niba utarakora subscribe uyikore kugira ngo inkuru zacu n'ibiganiro bikomeze bikugerereho igihe. Mwari kumwe na Dani, ndabakunda cyane, duhurire mu biganiro byacu biri imbere.